Jo, nena babwiye ko ngiye kubazanira umutumirwa w'uyu munsi. Mwamubonye ko misengarukana nawe. Bamwita Gisa Foster. Yitwa Gisa Foster. Mbere yuko mvuga ibindi reka banza nabasuhuze mu Gisa kuri BTN. Urakoze cyane. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Meze neza. Meze neza cyane. Ngiyewe nkuzi uri umunyamakuru. Ariko narakubuze ntago itangazamakuru warivuyemo. Nabaye imparitse gato kubera izindi nshingano ndimo n'ibindi ndimo nibirangira ubwo muzongera kumbona nibirangira nka nyuma y'imyaka ingahe buri n'uwabona birangiye yes ubwo abantu bakunda siporo abantu bakurikirana ibintu bya siporo cyane ndizera ko mu muzi cyane Gisa Foster ari umunyamakuru wa siporo ariko by'umwihariko akaba n'umufasha wa Migi yego amakuru ye araho ameze neza ameze neza cyane ariko reka manze nkubaze mbere yuko tujya kucyakuzanye bigomba kubaho kubera ko of course n'umustari yafashe icyemezo cyo gusezera mu ikipe y'igihugu ni wowe wabimugiriyemo inama twabiganiriye twembi mwabiganiriye mwembi ni wowe wazanye igitekerezo yego ni wakizanye nimba atari bagase impamvu nyamukuru yatumye asezera cyari igihe cyari icyo gihe cyari icyo gihe kuko yari agifite rakimeze neza akiri kuri forume ubu ntaba yaradufashije Cap Vert ejo bundi yego yari gufasha ariko umuntu aba yiyumva ndetse akabona n'ibintu hari igihe bikwiriye ko biba Imana yabyemera bikaba ya no mustari ahana ba ntabwo mubana aba muri Tanzania nawe ubi Kigali ubwo buzima kubuviva nago bikugora cyane bamwumva bimeze gute ni ibintu bisanzwe kuko ajya mu kazi nyuma y'igihe runaka kitari kirekire kitari na kigufi cyane akongera akagaruka mu rugo akongera akajya mu kazi ntabwo atari ibintu bisanzwe kuki utahise ya kuba muri Tanzania. Bo mbere naragiye nena twakunda kujyana. Ariko nkuko nabikubwiye ngo hari ibintu byinshi ndimo muri iyi minsi. Byatumye ntongera kugenda. Nahitamo kubikorera nanga. Aya ubwo muri ibyo bintu urimo bimwe nizere ko harimo n'impamvu uri hano. Ya uyu munsi twagutumiye kugira ngo tuganire kuri theatre muri gukina. Ni theatre yitwa ngo iki ngewe ndayize ariko abadukurikiye ntabwo bayizi ndagira ngo basobanurire ku mupira wambaye handitseho ikinamico yitwa uruhuri by Isha Culture Troupe yego ya iyo kinamico yaje tebundi igamije iki reka mbere aho Isha yavuye kuko Isha niyo ibyara ikinamico turi itsinda ririmo urubyiruko abasore inkumi ariko akaba arimo n'abamama cyangwa se ababyeyi ariko badashaje nyine bari mu kigero cyanjye ntabwo turakura cyane bakiri abaje nuko rero twavuze duti mu bintu dukora cyangwa se twakoze ko abenshi uri busangemo amazina menshi arimo ni abanyamakuru n'abahoze mu itangazamakuru n'abafite indi mirimo ifite aho ihuriye no guhugura abantu no kubigisha nuko twavuze ngo reka izi imbaraga tuzishyire hamwe noneho turebe ko twabinyuza mu kintu abantu bakunda kumva cyane tubigishe tubahugure tubagire inama kandi nabo nuko ibyo dukora binagaruke kuri twebwe nuko Isha Culture Troupe yaje binyuze mu gitekerezo nyamugari cya baganizi baratwegera natwe turacyakira hanyuma rero niko guhera ku mukino wa mbere twise uruhuri yego ni ukuvuga nyuma y'uruhuri hazakomeza haze n'indi mikino byinshi cyane biracyaza kandi byiza ni theatre gusa cyangwa muzagera mugire na video buri wese utangira agira aho atangirira nkuko nabikubwiye uyu munsi twahereye kuri theatre ikinamico kuko ariwe twabonye abanyarwanda benshi bakunda kumva cyane kandi natwe twisanze abenshi muri twe dukunda ikinamico bidasanzwe noneho rero kuko dufite iyacu bumva niyo nyambere duhereye ku ikinamico ariko mu minsi imbere tuzagera no ku bindi bitari ikinamico ya uruhuri kubera iki mwahisemo izina uruhuri kubera iki mwahise uruhuri
yego nkuko nari mbivuze societe nyarwanda cyangwa indi iyariyo yose igira ibibazo runaka kandi ibyibazo bikabishobora no kubona ibisubizo harimo wenda nk'inda stateganyijwe harimo nk'ibyo byabwenge harimo amakimbirane mu ngo harimo ihohoterwa ni byinshi nawe ngira ngo hari ibyuze noneho twabivatse nk'utumune yabona ikintu turi buhurizeho kiriwe gikubiyemo ari nk'ensemble ari ikintu gikubiyemo bya bindi byose dushaka kuvuga dushaka gukina aho dushaka kwereka abantu ko bashobora kubinyuramo ariko bakanabivamo nuko rero twavuze ngo reka tubihurize hamwe mu ijambo rimwe abanyarwanda bumva uruhu yes nuko ni ibisubizo ni uruhuri rw'ibibazo byo byose ariko akazabona bya bisubizo ni uruhuri yego ni uruhuri ya ni ikinyarwanda cyiza cyane kandi cyumvikana uruhuri abantu baba bayumva gute baba bayumvira he uyu mwanya turi ku mbuga nkoranyambaga ugiye kuri YouTube ni Isha Culture Troop nkuko biri ku mupira ugiye no kuri Twitter ushaka kutubonaho ugiye no kuri Facebook dufiteho na page ushaka kutubonaho kuri Instagram ariko nibura hari ama episode yagucitse ya mbere utumvise bya kuri YouTube ni Isha Culture Troop ubu hariho episode ya mbere ni ya kabiri ndetse ya gatatu nayo irajyaho vuba kuko zibanza kunyura kuri radio imwe noneho zamara kunyura tukabona kuzishyira kuri YouTube okay no kuvuga ibanza kunyura kuri radio mukabona guhitamo ya uploading kuri YouTube ya ubwo abadukurikiye mwese mwabyumvishe no kujya kuri YouTube bimo gashaka Isha Culture Troop ubundi mukiyumvira uruhuri nyine n'uruhuri rwacu n'uruhuri kandi mwemere gushyira comments mwemere kutubwira unafite n'igitekerezo cy'umukino runaka umva twakinaho ibyo ari byo byose birimo kuba amarembo arakinguye gisa impano yo gukina ama theatre byaje gute kuri njye cyangwa kuri Isha kuri wowe personal kuri njye uti byaje gute abantu twiye muri secondaire ndavuga muri superior twakunda kujya dukina ibintu by'amateatre buri cyumweru ku ishuri noneho urumva ko ari class by class ntabwo wabisimbuka ntangira nkisangamo ndimo gukina ariko icyo gihe kirangiye nza kuza kuyiparika kuko nagomba kujya mu bindi nza kongera kubikoraho gato mbere yuko ntangira kwiga andi mashuri ariko nago nza kuza kuyiparika rero muri iyi minsi rero nibwo nanone navuze nti kuki ntakongera nkabyutsa yampana binyuze mu gitekerezo cy'abaganizi nuko rero nongeye kwibona wabigarutsemo iyi theatre irimo abantu n'abantu bafite amazina agiye atandukanye mu itangazamakuru kubahuriza hamwe ntago byabagoye cyane amahirwe nibyo nakubwiye ngira ngo urabizi nawe uri umunyamakuru imwe mu nshingano y'umunyamakuru harimo no kuvugira abantu harimo no kubahugura no kubigisha igihe baye ngombwa sibyo urumva rero kugira ngo ugere ku munyamakuru mbwira uti Ivan ko mfite igitekerezo gishobora gutuma abantu bava ahangaha bakagera ahanaha ntabwo wamfasha nuko bose baje nta n'umwe watwangiye kandi bose ntabwo bagoranye ya birumvikana neza cyane abadukurikiye kugira ngo barabimenyere murabimenyereye ko ubutumwa bwanyu mubunyuza kuri iyo nimero muri kubona kuri screen ariko ntabwo ihamagarwa niyo koherezaho ubutumwa cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp ubundi tukagenda tunyuza amaso mu bitekerezo byanyu dore ko ari namwe tuba turi gukorera uyu yageze ati uruhuri ndumva ari sawa cyane ko muje kuduha ibisubizo by'ibyo bibazo twibazaga ese umuntu ashaka kujyamo bisaba iki nabwo watwandikira we arashaka gukina ashaka gukina buriya nawe basanga ari ukuntu ajya yiyumvamo impano yabandikira hehe yanyura n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri IG hariho Isha Culture Troop ya urakoze cyane hanyuma abantu feedback muri kubona mwatangiye urumva byanze bikunze nimba waraprodinze rimwe kabiri hari feedback ubona mwatangiye kubona feedback imeze gute feedback azambere zaje ziza kuri twebwe bakinamo wagera mu rugo ukabona message ukabona ikubwira ati
kumbi nawe uri muri uriya mukino mu byukuri ni nka kwa kuntu ushaka gukubitana n'umuntu ari nko mu mpeshyi icyaka cy'umiri nabi inyota y'umiri nabi ukamukubita gacupa kamaza konje no kuvuga ngo ni ikiramico yaje abantu bari bayikeneye abantu bari bakeneye kubona generation y'ubu ngubu abantu bari mu myaka muri za 2025 munsi ya 33 bari mu ikinamico ubundi tumenyere ku bantu bakuze ariko kubona abantu bakiri bato bari mu ikinamico muri iki n'abantu bishimiye bakiriye neza kandi kindi bakina ku bintu biri kuba ku bintu bisanzwe bamenyereye banibona bavuga ngo ikintu cyaje gikenewe muri bwa buzima bwa buri munsi cyane by the way nanjye natunguwe no kubona umuntu witwa Jean Paul nanjye harabo duhuriramo bakantungura ahambwiye nanjye ndatunguye kuba ndi muri kono wowe birarenze Jean Paul rwose wazari umuvugizi wa Rayon Sports buriya yarantunguye nari nzi ko iyo mana ifite yo gukina ahubwo nanjye yarantunguye cyane ni umukinnyi mwiza cyane w'ikina uruhuri ni ndu yandika mugira umuntu umwe uyandika cyangwa n'ubundi mu sharing ibitekerezo mwese sharing ibitekerezo ariko bigashyirwa ku murongo n'abaganizi hanyuma uwanyu mugenda kosora avuga ati aka ni digidigi Digidigi umwe mugabo nawe maze gukora izina mu bintu bijyanye n'urwego cyane. Nanjye ni mpamvu mvuza ngo kugira ngo mwite n'ubuwari. Digidigi. Foster, ubu muri iki gihe abantu benshi cyangwa urubyiruko nyine nk'uko wavuze ko muri generation isa nk'aho ari imwe y'ubu ngubu. Yego. Banga ntabwo byoroshye kuba umuntu yakora ikintu utamuhaye amafaranga. Areba inyungu zako kanya. Kubijyanye n'amafaranga cyangwa kwinjiza icyo ni ikintu turimo kurwana nacyo ntago ndi kuri ishya aka kanya sibyo nuvuga ngo no mu buzima busanzwe bundi butari ishya ni ikintu tugomba gukura mu bajere ni ikintu tugomba gukura mu bantu bakiri bato kuko nta hantu wajya ngo usange igiti cyezeho amafaranga yitusarura amafaranga ni ikintu munakorera agakora byagira aho ngaho akaza no muri ishya rero naho ngaho twahiriye tukabereka igitekerezo nabo ubwo bahita bakubwira bati nubwo aka kanya ntayo ariko mu minsi niyi azaba hari kandi menshi cyane buri umuntu umwereka projet nzima ukamwereka vision ukamwereka aho bijya nabisobanutse biba binisobanuye biba bimeze neza cyane mu minsi mike tureba none video tukabona ari filime aho kuba audio theatre ahubwo nawe uratumiwe afite impano ntabwo mu casting abantu se muri casting abantu tubikoraho yego tubikora kugira ngo buri wese nyine afate umwanya wo kwiyumva no kwireba kanumva ibintu by'amacasting bitinya oya ariko uzaza tupafite kuri hano ni ibintu byoroshye abadukurikiye bari kugenda batwohereza ubutumwa ati ndabemera cyane muri abantu b'abagabo urakoze cyane turakwemera ati ni boneri ikirehe turabakurikiye cyane kuri BTN turi kumwe kuri gatanu dusuhurize gisa ndabasuhuje ati ica hehe kuyihe radio ya radio ntabwo turi buyivuge kuko itatwishyuye kwamamaza ubwo bishaka arajya kuri social media zacu yego wajya kuri YouTube ugashaka Chakalchatroop Instagram ukajyaho za Twitter na Facebook yes ubundi ukareba ni naho wahita unasanga n'ayo makuru yandi yose waba wifuza kureba ukamenya niyo radio ngo banyita Abdul iradukunda turabakurikiye mutubarize ikintu atazibagirwa ku mugabo we akina mu ikipe y'igihugu ntabwo nzahirwa umurava mu ikipe y'igihugu umurava we ya mwabyumvise mwiriwe ngo nyuma y'umutumirwa mudukinire izo mama bakundi ngo ba ni mama Brian ni Masaka turabakurikiye dusubirize gisa ndamusubije cyane mama Brian we icahe twabisubije ngira ngo yabyumvishe ngo ni Olivier ndumva urushijeho gukemura ibibazo murakoze namwe kuvuga It's ye wiriwe nakunze
kiganiro ukora mu gitangazamakuru cyane wamfashije nibura nkazafatanya na urakoze cyane no gutambira izina ryawe urakoze cyane katujye kuri WhatsApp ati ngo uruhuri se muramura Deo ya ni audio yarabajije nimba uruhuri rifite ifite namashusho aka kanya turi kuri audio ikinamico ariko mu minsi imbere na filme zizaza na filme izaza hanyuma nkawe ku giti cyawe yego ku giti cyawe wumva gukina uruhuri uruhuri byakubatse minsi byagufashije iki no kuvuga rimwe na rimwe iyo tutekereje ku bibazo abantu bafite biragora kubyumva no kubyakira iyo atari wowe biriho ariko none yitufite iyo personality yo kwishyira mu mwanya w'abantu kavanga umuntu ufite ikibazo kiniki ameza ate abaye hwate biroroha none iyo uri gukina tuvuge ndahurugero nkangi aka kanya mu ruhuri role mfitemo numubyeyi ufite abana babaye birara umwe aba yarabaye kirara undi agahimukirwa agafatwa ku ngufu noneho akagira n'umugabo umuza ku nkeke no kuvuga ngo umubyenge uwo mwanya iyo ndimo guyo ndimo gukina ndabiviva nkumva gahinda ka Mariana noneho na wa wundi unteza amatwi akumva Mariana ahantu ari havuga ni ndamuka mpavuye ndizera ko nunyumva nawe azaba arimo arahafa no kuvanga ikintu binyongeramo iyo ndimo gukina no kurushaho kumva neza agahinda k'umuntu uri muri ya situation ndimo gukina umwana ya hanyuma rero nubuhe butumwa cyangwa niki wasaba abanyarwanda n'abakurikira uruhuri kuko buriya hari gihe abantu bakurikira nka theatre cyangwa filme nka gutyo we nyine ntakurikira ubutumwa cyane ahubwo ugasanga yikundiyemo wenda umuntu umwe gusa ni kukumva nyine juste théâtre yego ni ikintu ubuhe umwa wumva wabwira ubutumwa mpa abadukurikira cyase wese wumva ikinyarwanda ubutumwa bwa mbere no gukunda mugenzi nkuko yikunda akubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu byo turi gukinamo hano ntabwo twifuza ko duhora dukina ibiri kuba ari bibi turifuza ko ari gusaba turimo gukina ibiri kuba ariko ari byiza cyane dushaka ko binamirirwa bikaba no byiza cyane kurenzaho ubutumwa rero mpabana aka kanya kuvuga ngo uburenganzira bwaho bugarukira ubundi niho butangirira ubyiruko mwirinde ibyo byabwenge mureke kugiwawa n'ukuri ubyiruko bakobwa mwirinde inda zitateganijwe sibyo nimba byanze burundu nibura nimwirinde mwikingire nibura mutabare ubuzima bwanyu babyeyi bagabo bagore ihohoterwa rikorerwa mu ngo mushyireho akadomo va nuruhuri nuruhuri ibiri mu ruhuri byose n'ukuri mudufashe kubikemura ubutumwa yabo bagenda bubageraho cyane hanyuma gisahara abantu bari kugenda bambaza utuntu tw'utubazo ntashobora kureka ngo ugende nakubajije iva mu byo twavuganye nabyo birimo oya n'ubundi hari ukuntu nyine ubona umuntu ugahita uvuga uti abantu reka mubaze nakagaka n'ubutumwa bari kunyoherereza biremewe hari umuntu wambajije ati migi muheruka kuvugana ryari niko kubajije mbere yuko muheruka kuvugana ryari mbere yuko nambara iyi microphone tumaze kuvugana arabizi kuri televiziyo ngo agira uruhe ruhare mu kugufasha muri theatre nkuko nakubwiye ngo mu kipe y'igihugu nakundaga umurava we ni umuntu utagibura morale kuhaje n'umuntu utagira gutera abantu imbaraga kwabwira ngo komeza kuhaje nanjye rero arambwira ati kuhaje komeza niyo mpano kugeza ubu harya ubu mumaze kugira abana bangahe ni abakobwa babiri umwe n'imyaka hafi itanu undi n'imyaka nawe ine utwo tubazo ni abakunzi badukurikiye bari bambwiye kutukubaza uyati hi ni Eva Karongi uwo mumama ndamufana cyane musuhuze kabisa Eva ndakwishimiye cyane Karongi yara ku mazi ndizera ko mumeze neza cyane ngo mutubarize amwe mu magambo akina murakoze ndabakurikiye yarabajije amwe mu magambo akina sinzi ubwo niba wamusubiriramo ahubwo wende yaba ari imwe muri seri yize bukinaho
nyiganira hano reka ngufate nkaho uri simbikango simbikango ari umugabo wanje muri muruhuri aba tuba turimo gusangira ndi kumwibutsa yuko nabana twari dukuriye kubazekana twajya kubashaka nabara umwe aba yarabuze undi yaratorotse mba mfite agahinda icyo gihe ariko urumva biba ari mu ikinamico ngiye kugerageza kubikora hano ariko abari mu ikinamico ugire ngo ni filime ariko simbikwa koko nta nubwo ujye utekereza ku bana bawe ubusa umpoye iki koko kuko niwe ukubaza abana bawe ari kuri inyamaswa wa mugabo we bas ya ako kaba gahaje gato cyane ako wari ugasabye anyuzwe yitwa ni Apollo ngo we na Migi mwamufite abana bangahe yari bamaze kukivuga kubona ngo bakunda umupira nka se oya abana rero nukuri kangwe n'abafana ba papa we cyane hamwe niyo babonye umwenda w'amavubi cyangwa wa APR babona ati papa papa niyo yabatariwe ho mbese babona umuntu uri mu mavubi umuntu uri mu APR wese ni papa niko abari kubona ariko ntabwo bakunda umupira baracyari abana nubwo bari bagira aho guhitamo icyo bakunda n'icyo bakwanga yati nishake mu Kinigi Mikinigi yo bitakagano ati ndumva abo bakinyi baje bakenewe courage muri cinema Merci industry. Uyati yagize ati salama Eritier none se mutubarize projet afite next year nitwa Andre. Andre arashaka kumenya projet ufite ngo next year. Projet mfite hari amashuri ndimo projet ya mbere niyo kuyarangiza. Nayahe nimba atari bahanga. Ndi kwiga ibijyanye na General Nursing muri MKU Mount Kenya hanyuma umwaka utagomba kurangira na sha nabona indi level ari ngombwa nakwiza bari ngombwa ngakomeza na projet inefite niyo gukomeza kwagura ishyaka cha troop ikinamico yacu ikaguka ikagera kure izagira izagira ama episode irangire cyangwa izagira aho ngahirangire ubwo nirangira nibwo muzahita mutekereza ni kuvuga ngo dushobora kugira indi projet tukayibangikanya nayo cyangwa se tugasoza iyi ngiyi dufite akakanya ya reka dusoreze ku butumwa ndabona amasaha arimo kwirukanka salama Iva mubwire courage kabisa merci bafashe muri uwo mushinga atubwire intego bafite murakoze ya Salma mu Bugarama Irusizi Salma ngira ngo wakurikiye wabyumvishe intego yabo ko ari ugufasha no guhugura abanyarwanda muri rusange ni Aline ngo Aline w'imbandazi turabakurikiye mukomeze mwimanukire wakoze cyane Aline uya ati mwiriwe ese biza ese bizaca hehe twakubwiye no gushaka ishya Karisha True kuri YouTube Instagram Twitter Facebook yes ngo Foster nishimiye kongera kukubona twiganye muri ESA kwa basanga bunda gusuje cyane ngo ni ishuti yange ngo ngo twitagatsiyeri etsiyeri ya makuru ngo ndabasaba ko muzama umwanya muri iyo kinamico yanyu abana twasangiye amaganda nuko inda gusuje cyane buri abantu baba bariganye high school mwarasangiye amaganda hariya yati ni mama Brian ugarutse ngo tubarize ugera gusengera muri he dini ko tubona yitonda ndi Masaka ngabona yitonda Katolike abyumvise mama Brian singira muri Katolike ngo mumbarize ewe yandi ngo mumbabarire munsomere message kuko ndabakunda cyane ngo mumbarize apfana iki na Simbikangwa ni Aline hano imbanda Simbikangwa mu ruhuri abari umugabo wa Mariane mbandi Mariane buri Mariane bara mukinana gusa muri theatre yego dukina muri theatre ariko mu busanzwe wo Simbikangwa nibaganize Olivier ni ufite yanjye kuva muri Remigo kugeza na ni nawe wandika umukino ya reka urubizi ibintu byiza byose buri gihe bibangamirwa n'isaha nibyo butumwa wa bwanyuma waba ufite turi kugana ku musozo ubutumwa bwa nyuma nk'uko naje n'ubundi mpagararira ishyaka cha troop ni mudushyigikire mudukunde muduhe ibitekerezo byanyu mutubwire uko mubibona n'uko mubyakiriye ibitekerezo mufite mu bidushye kandi mudufashe dufatanye gukomeza kurushaho kugira u Rwanda rwiza hari umuntu umbwiye ngo yego
ngo nawe mubabarire musomere message. Arambwiye ngo yitwa David, mubwire yakinnye wabyumvise ngo mbabwire ngo umugabo we yitwa nde, umugabo we yitwa Mugiraneza Jean Baptiste Migi. Migi oza kina muri APR no mu ikipe y'igihugu ngo ngese ngo uyu mumama yazaza kudusura nkuko mbona yitonda mbabarire usomere message. Nzaza mundangira aho mutuye munda gusura. David wabyumvise kazaza aho nuko murangira neza aho ndi akazaza kubasura. So reka mbashimire cyane mwese abantu twabanye muri Amamara Showtime. Ugisa wakoze cyane kwitabira ikiganiro cyiza cyane. Murakoze cyane kandi ubutaha nimugira n'ikindi mwifuza kubwira abanyarwanda mu byo kubafasha ni karibu cyane. Murakoze cyane Yvon. Yes. Abakunzi ba Amamara Showtime rero mwese mwakoze abadukurikiye, abakunzi ba BTN mbibutsa ko mugomba kunywa Kodi na Vodi. Kodi Vodi. Yeah, kini kinyobwa cyiza kimeze neza gifasha umuntu kuruhuka nk'uko uri muri weekend wicaye mu rugo ukaba uri kwisomeraho gakiye gakiye mu rugo urushaho kugenda umererwa neza. Mwakoze cyane Amamara Showtime nakagaruka nari Iva Eritier. Ciao ciao.